Sangua tur senjere kambe gugup gir. Na ku kucir muta udi umpere. Baja ku savuga ku Yesu je yapfaga. Baka mukuru amaraso, amaraso ya jari ki adiri adivai. Muri vakansi nziga ku buryo nzaba uwa mbere. Tana. Ereka ku cyamamare. Ntabwo bisaba ko ufite imyaka 70 nk'iyanjye. Bisaba nyine ngo kuwukire mutwe. Ndambuga tewa no tura twika tukimanukira. Iyo ubundi yumva gushingura umuntu. Mitana na musaba mu bwonko bwanyu nyuma y'umunsi. Ano mbanyiri kwibuka. Urugendo rugakomeza. Urugendo narahini nkazajya nkomeza ngutyo gusa. Genda samuratsinze. Icyangu kundi urumuntu mugabo. Reka mbasuhuze mbifurize kugira ibihe byiza aho muherereye hose mudukurikira umunsi ku munsi mukomeze kugubwa neza cyane tugarutse muri rwa rugendo rwacu ariko rw'impano z'abana bakiri bato murabizi urugendo online TV talent detection cyangwa se kwa kuvumbura impano cyangwa se kwa guhuza impano ntabwo narimerutse gukora iki kiganiro nk'iki cyo kwicaza abana nyine bangana gutya kandi bose bazwi Mwenu bitanu kanyi, duhereye hano ni Gasogi muramuzi muzikari umuraperi nyine Young Boy, best rapper Gasogi mwana wagaragaje impano ye nyine mu bintu bijyanye n'ubuhanzi bwenje muramuzi kuri comedy ntago ndi bubitindeho hirya Fabrice nawe umwana w'inyamasheke ku bintu bijyanye n'imivugo none akakubwira ati none ngewe nakoze n'umunwa aba bose ariko bakaba ari nabana baba bari ku ishuri utugomba kuganira nabo mu gihe cy'ibiruhuko tukabaza ko amasomo yarameze ariko none tukavuga ngo za mpano zabo ntizipfukiranywe Fabrice imivugo ye ntipfukiranywe agomeza himbe n'indi hari niyo afite ngo yo kurwanya corona bwenge mu mazi iminsi mu mubona ari matwika ahantu hose Gasogi nawe amazi iminsi asohoye indirimbo ari kumwe na Fabrice ndetse na Mbata indirimbo bita Kanyamanza Faboji Faboji mambo vipi umeze neza cyane wamubonye bwenge uyu mwana noneho uramushoboza iki warigenje sakana k'imyaka itandatu kandi nanjye ndi umusaza wameze mfi mwana imyaka itandatu bwenge bimeze bite bimeze neza uyu musaza wamubonye yego yitwa nde yitwa Fabrice urusanzwe umubona se iyi mubona kuri YouTube ni iki kintu muziho nzi akina komedi umuze yarakoze umuntu ya afite umunwa koko Gasogi ko mbona wumiwe bireke ariko akankokosoye ntabwo bavuga umunwa bavuga umunwa iwe ntabwo wari umuzi njyewe ntabwo nari umuzi namenya gute private superstar icyamamare cyigenga urumva urwego ndiho byabyoroshye gupfa kumenya Zagushizeho? Kubera iki? Simbizi najya mbona zinshiraho gusa. Rero mbona ko nabo bayisireye kwini neza. Wagufotora muri snap. Sirekwe no zicyaricyo. Sirekwe no zicyaricyo. Ya. Ambar ko nuka jana n'ibintu nawe utazi ikintu bivuze. Urabizi? Nagenze. Kivuga ngo basha divose ba keti bashabe. Nabonago nabigonze sira kwini cyaricyo ubona baza bifotoreza muri snap gusa yego Fabri bimeze bite meze neza ku ishuri byagenze neza cyane yego amanota 67 umwanya simbisi sha Fabri ntacyo amanota ariko naye ari kugenda azamuka biri kugenda neza ubwashize rero bunyangahe 32 kuva kuri 32 kugera kuri 37 wow congratulations ubutaho uzagire 75 ubutaho ugire muri za 80 ugire muri za distinction
Bwenge ariko wowe ngo ku ishuri byagenze ute se mama? Byagenze neza. Umwanya ni wawundi se? Nabaye wa kabiri. Narabivuze nta cyamamare cyabi cyambe api nta naho byigeze bibi ngo nta muntu ngo w'umustari ngo ujye uba uwa mbere. Abarani benshi bamuva example ndi indi kaka na beni beni ajya uba uwa mbere oya wimbeshya azatuzane biroti. Genje aba bantu reba abantu bicaye hagati nababonye ese ntabwo ufite ntabwo banifite Fabrice se kari kumbwira ngo yagutinye nje naga namutinye Fabrice niki kintu uziho bwenge cyane muzo bwenge nakakunda kamwe kintu nyine ndavuga tuno mwana afite talent kandi afite imana garagara ngomba kwerekwa na rubanda kandi ngyarakano nabonye bari bagiye gutereta ise hari abakobwa babiri bahura naye ku muryango ajye gutereta aravuga ati oya papa ni wa bantu bahora basabiriza papa aravuga ati bareke bengira nyine bazite basohotse aravuga ati niko wacyana wakingiranye abashiri banjye hanze genda ku kantu rakibuka ntabwo nkibuka neza kandi se kantu zara niba bari kuri Noheli maze ubundi ese akagenda akiba inkoko y'abandi y'umuturanyi we maze ubundi umuturanyi akaza yitaka bwenge uti se urajya hehe wabandi ukareba no munsi y'isafuriyara hari inda kinini ari kujijisha ngo ari kujijisha ngo nimba yari ari kujijisha se ngo arebe nimba ari ingurube hari n'inda kinini ajya ku ishuri nimba ari umubyeyi bwenge urumva ko uri icyamamare yego ndarenze ndarenze cyangwa abahungu baba barakuborotse nakahe kantu uheruka gukina katwitse promontire hano hari imboga zavuye muri Ukraine kandi ziriye umenki Ukraine n'ikirusiya kandi mutabyize muze mwigurire promosiyo ya dodo izo dodo ntagushaka kumenya iki kandi bari byabe turika bose bahora boherezanye nyine ubwo nyine kumenya ibyo byonye ibyo birimo ibyabo si uguturika se nyine niki niki aka nyine izo dodo umunatwe muzazi tugezeho izo dodo zizaze natwe tumenye icyo ese mu ndirimbo muheruka gusohora bita akanyamanza Fabri ibintu waririmbye urabyibuka uzabaze ndirimbo itandiraho n'akanyamanza se uzabaze n'akanyamanza ibidirimbo ngongo iki Fabri nyine ubungubu shahira ndirimbo kunabonye binavujemo nuko bitari byanditswe ariko abaga ibintu byanditse nabiziramo gusa yaje ari ibintu icyo kiri kuza nicyo nandi guhita mvuga kandi uwo mvuko nimeje ngaho himba n'ibintu ntahenge mbe kanyamanza keza mbega akanyamanza keza ko mbona mwishimye niki cyabiguteye yari impamvu cyabineye nuko nabo zabo dukina ndayimubwira ati mbega akanyamanza ubwo uza kukinire ntabwo bibujijwe kandi nawe ushatse wazanyigisha kuguruka nkawe ishije ntabyo yaririmbyemo nawe uhita ukubitamo ngebye nayiririmbyemo se nibya bintu ngo mbe kanyamanza keza ko mbona wishimye niki cyabiguteye ngo natwe tugufashe erega nikomora nk'abanyeshuri mwe genge indirimbo urayizi ntabwo nyizemo neza indirimbo ngo iki wowe mbega akanyamanza keza ako washobora kuvuga ngo ifinifiriti birajyana ubivuga twumve ifinifiriti birajyana yesu we iyo nako nta kandi waba badumye wose gasoje ashobora kuvuga ngo ifinifu biraryoha ifinifu biraryoha ifinifu biraryoha oya vuga wihuta ifinifu biraryoha ariko arentiwe yiyaringa imi i am the best ndareba nanjye kugira ubwoba aba bana b'abantu reba ndi gushaka ko buri muntu wese abaza undi kibazo amufiteho ariko twagiye kambaze ubundi biriya bintu bikura hehe ko mbona umutwe wawe ureshe nk'uw'agashishi ubikura hehe barabimbwira barabikubwira abandi se
umusaza wanjye uradukinana ari papa wanjye. Umusaza urareba none se gasoji ubuze randimo n'indi uziguhereza nawe njye ndazihereza none se babaratse indi uzikwandikira nawe kubeshya n'ibibi. Mama, don't you know that I know how to write? Nuko, nuko nanze kuguteza rubanda gusa kubeshya nibi. Gose ntuba muteje. Nyine, hari cyo navuje. Uvuje rukoza niba no uziyandikira. No uziyandikira. Ngewe se, hi ndazandika fresh. Ubikigaragaza n'umuntu uri kubeshya avuga reba inyuma kugira atambone no muri kamera yari kubeshya. Oya, avuga reba ngo urya ati zira ni muri ngewe uziyandikira. Zira ndirimbo ni ngewe uziyandikira. Sereba ni mangayi kambisha. Vuga neza wenye zirandirimo ngenkiro mu imbaraga zanjye nka zandika. Oya, ngo basi ishimishe. Birananiye kubivuga kubera iki? Kubera ukuntu uri kunsiteresa mu twanjye kandi n'ibintu byose mani gutekereza uzi imishinga iri mwuyu mutwe. Yesu we, biragaragara koko nk'umuntu ufite imishinga. Sio ni gasoji ugeze mu makanga. Ndewe se, amashuri yanjye se n'indi ubukeneye kuyamenya. Icyo waba bakeneye kumenya ni imizigo yanjye bro. Kuko ibyo amashuri tubigiyemo wasanga mbibabariyemo. Saze mujye kuzamera mwimvi n'ubwanwa. Oya nyine ko twikomereze twikomereze. Aho icyama nkigendera. Ugenda ujya he icara aho ngaho. Ako samo njyaba abantu nyine kubera n'unwa rwabo. Aba bantu ugiye kubabaza ibibazo. Ibintu uvuga n'indi bikubwira. Njyewe nawe iva mu mutwe wanjye. Nta kintu dushaka kuvugana ati ndavuga ibi nitugera nitujya kuri Davi. Tukagenda imbere nka guhenera. Gakuramo ukamuhenera so bya nyabyo. Hari icyo utumvise icyo mvuze. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka itandatu. Yesu we. Nurusha imyaka irindwi. Nurusha imyaka irindwi. Ufite iyanga. Acyafite byinshi. Mwese mwamba urusha imyaka umunani. Oya wowe nurusha imyaka ingahe? Umwe umunana ndanashaje nshaje nk'ivanje nyine njye nakwandika ati wiga mu makanga y'igasoje njyewe uri icyamamare gusa manshaka nyine bayi bayi murakoze cyane kwamwe kuba nari ndimo gusa wahetse nkigendera nubwo twagisubika icyaraho ngaho icyaraho ntaho ujya komanda ndebe bayi tuzabonane ejo. Babri gasoje agize ubwoba ngo agusiganye na bwenge kubera ibibazo wari uri kumubaza. Mu kinyarwanda baca umugani takagabo gahemba kandi kataraza. Kandi imboga iryohihiye. Ubwenge ibyo nari kuvuga uri kubyuma? Ndi kubyuma. Ubundi ibintu uvuga ubibye kurira mu mutwe? Imana yampa mutwe yamukoresha ndatekereza nkakivuga nk'ibindi ndi kuvuga nago ariko njye cyaje nicyo mu rutiro iyo kije ari kibi ndagiha urutiro yaza ari kije akaba ariyo mahirwe nyine ni ukuvuga ngo uvuga ibintu byose Fabri wowe ubwenge nturi umufana we mbona filimi zene ni komedi niko navuga ariko reka komedi zene nakinnye niye n'umugabo ufite inda nini wagira ngo ni baro ya mize bita gasikire mu karere ka Ngoma i Burasirazuba. Afite inda hariya nabonye mwakimanye komedi umwe ambeje ngo ndi hasi undi hejuru uvuga ati urwego rumaje gukura cyane isi yari yakereye ubu ngubu yaranduye ngo wakenanye ibiki na gasikire. Gasikire umusaza wanjye na mama Gasikire bashaka kutujyana mu cyaro turangije twihishe turaza turavuga ati ngo mudashaka kutujyana mu cyaro ndega twabyumvaga. Babishaka kujyana mu cyaro kugira bigende ute kugira ngo bakore ubukwe tutatuvuga ati ngo ubukwe mbuzaba tuzabonyemo tunabunya nibiba ngombwa tunabunyaremo. Yesu we fasha abana wawe ufashe nawe n'uno mukobwa kuko ibyo birarambiwe ese ubundi nk'umuntu uko kubikwa ntacyo akavuga ati ariko nyamara ni uko twese tuba twaraje turi mu iterambere ati natwe reka duhagare igihugu cyacu ati muri kino gihugu habamo impano nyinshi n'abantu benshi bafashe impano z'abana babo barajisho ugenda imivugo kuririmba komedi amafilimi udusetso reba nka nyakisi iramana afite nisawa reba bwenge gusa ngo mansaba imana tutamanga nyakisi na bwenge bazakinane
Ako ubona ubwenge nawe bana afite ubwenge bwinshi. Ubwenge kubera iki bakwise ubwenge harya amazina yawe witwa nde? Kwidisi neza Kevin. Ngwidisi neza Kevin. Ni kwidisi neza Kevin. Irisa neza Kevin. Naro amazina aragwira. Ugumijwe n'iki se? Harya wewe witwa nde? Banyita niyo nkuba Fabrice. Niyo nkuba? Niyo nkuba. Inyisi? Inkuba nyine. Niyo nkuba. Cyangwa ukavuga ngo niyo nkuru Fabrice. Imana niyo nkuru. Kubera iki Imana niyo nkuru se? Nyine uzajya Imana ibe ntoya baya. Imana niyo nkuru. Urasa Imana inganute. Imana inganute? Simbizi kuko se ntayo ibona. Ese bwenge? Imana ibaheye. Iba hariya mu kirere. Kugira umuntu ajye yose yatega iki? Nanjye simbizi. Nanjye ndakije. Batega iki? Barategereza, turategereza ukazabaho imyaka 1000 n'amahumbi. Wazagira igihe cyawe nyine Imana ikaguhamagara ati n'ubundi ndamukeneye iwanjye. Kijyana nimba ujye. Ugenda n'iki? Ubundi hari icyo twitaruye iba mu bantu. Abantu baravuga ati ubundi Imana mu buzima busanzwe Imana. Igice cyacu cy'umubiri ni Imana. Reka twegabantu nagatirubanye. Ariko nyuma twebwe igice cyacu ni Imana. Kuko abaga Imana itaturi mu ntwari tujyana mu muhanda tugakora impanuka. Bamwe twa imodoka bakajya kwiyahura. Ariko kubera ko Imana iba iturimo ivuga ati turagenda urapfa none cyangwa uzapfa ejo. Ariko njye ariko njya mpfa none ntapfa ejo. Utinya urupfu? Ubu se yari gupfa none? Kandi nari kubanza nyangariye amaferita amanyamanka diya ngo nzajyane mu ijoro maze kuko ibyanjye nzaba mbibitse mu ijoro ariko nkapfa nahaje oya ntabwo byacamo. Ngiye ibintu byo gupfa ujye ubyumvaho? Ariko ntabwo njye mbyumva. Ndabitinya pe. Iyo wumvise ngo umuntu yapfuye bigenda ute? Ndumva ndarira. Ukajya kwihisha? Ngiye ntabwo narira nose ndarira ngo agaruke. Ndabifata yavuyemo tugo tumusibye mu muryango kuko none ntabwo turi burire ngo agaruke. Ariko tugomba kuvuga ati Imana imuruhitse rwose. Ngiye ubundi iyo mva gushingura umuntu mpitana namusaba mu bwonko bwanjye nyuma y'umunsi. Hano mba nyiri kwibuka. Urugendo rugakomeza. Urugendo narahini nkazajya nkomeza ngutyo gusa. Babwira ati ni akaje kasana juice umwana aka wari wumva akaje kasana juice wasanga urampamvu abaye wa kabiri nuko nugumya kuko kanywa ijambo wa mbere akaje kasana juice kagura 200 gusa bakita ngo iki bakita ngo gasana ngo juice umujyamara kanywa ariko njyewe wanyuma inde wowe wabaga wanyuma none nene hari ikigaragaza cyo mu mwaka jike sana gice ku biceri bya 200 gusa kandi abisa ngushaka kurangura wajya kuri BTN mukavugana neza cyangwa nyamara natwe abana mu gihe turi gukora siporo nitwagirwa ikoresho byawo plan sport tugakomeza imyuga yacu neza tugakora siporo nkanjye nkurya yaratangiye kuzana gwede kubera ikoresho byawo plan sport ikigaragaza cyo god yes zamurwa nk'aba Cristiano Ronaldo gusa nkanjye buriya tuzamwambika ikintu tujya muri hope line Icyo ni kizamwana tuzamwambika. Tureka kandi tuzamutwarayo. Tuzamutwarayo nawe agende amenyekane nawe. Tumenye. Uje ukora siporo? Yego. Uziye siporo? Za kwiruka. Zo gusimbuka imigozi z'abakobwa nazo ndazizi. Ninezi gusimbuka imigozi. Tuzamujyane muri hopline bamuhe imyenda ya siporo. Tuzamujyane n'abamuhe imyenda ya siporo. Nkwemereye imyenda ya siporo. Yego. Umupira wanditseho ubwenge. Uzawunyishyuze utahamagara ngo uwunyishyuze nako si umupira gusa ibintu byose bya siporo ukeneye byo kuzajya ukora siporo byawe nk'icyamamare ndabikwemereye uzabwire papa bwenge ati hamagara gakire ndamubwira uzamubwira ati hamagara gakire ngo umunsi utagiye kwiga uze nimugoroba ubundi akujya kibazo utuye Nihari igikondo ariko. Ngo igikondo? Mu kahe karere? Ka Kanserege. Ku karere kabahora. Igikondo ni akahe karere? Ni Kicukiro, ni Nyarugenge, ni akahe? Ni akagari ka Kanserege. Akarere? Nanjye se ntabwo mbyibuka neza. Wiga mu wa kangahe? Mwa kabiri. Yes we! Mana mwa mama rega soja kazana. Mwa kabiri kazana. We iki? Ok,
akamwihoresha n'ubundi kubera iki se uvuze ubwenge avuze gutyo ukiyamira ufite imyaka ingahe itaratu yesu we imyaka umunani yesu we umunani imeze ite gasoja kurusha imyaka umunani sibyo kandi kabiri gasoja kurusha imyaka umunani kandi uri hafi kumufata uri kumva wagiye ugira ibanga ry'inshuti yawe aka ni akabanga kacu kababiri ni awa gatatu ariko kajyamo gatatu kaba kagiye isi yose ubwo nyine urakamenaguye hatanoje agasoja isigamo kandi twiga mu ishuri rimwe da ubwo ubitse ibanga rero oya ni abanga mbitse agasoja isigamo kandi rero gasumbasa ntarabyikira akurusha imyaka umunani afite imyaka cumi n'ine ufite imyaka umunani yiga mu wa kane yiga mu wa kabiri uri kumva rero ishuri rimwe amashuri abiri ushyiramo imbaraga umufata namufata namufata nyine uzashyiramo imbaraga noneho uhita umusiga sibyo ibyo bintu Fabrice ari kukubwira nibyo yego urumva ushaka gusiga undi mwana oya kandi aravuga ngo nta cyamuntu cya kibi wa mbere sigaza cyo mu cyongereza turavuga ati n'umuntu uzi na Ireland nta muntu uzi byose njye ni agaki mwize mu cyongereza what is your name yes we na good morning na good evening koyo tutano turacyaba ndagomba nasubira mu kabiri nibuka neza ibi ntabwo byibuka ngomba nasubira mu kabiri gusa simbyifuza da kagumye nzamukanje nyarangiza kere kare gusa kuko yarangira ukamaze kumera inuza ubwanwa yewe nzarangiza kere kuri guseka gasoki kuri kugasaka gasoki ngo yiga mu wa kane afite cumi n'ingahe yiga mu wa kane afite imyaka cumi n'ine ariko njye birumvikana niga mu wa kane mfite cumi n'ingahe cumi n'itatu umwaka umwe nkuru ushaka agombye kuri mu wa gatanu undi mu wa kane we wagakwiye kuri muri segonderi mu wa kane yesu we tuje bima data na mwana na roho mutagatifu amena cumi n'itatu umwana wize neza aba ari muri segonderi siko birumvikana reba bwenge ari mu wa kabiri afite itandatu mwa gatatu irindwi mwa kane umuntu yesu we aho indananiwe ahubwo ngo uzasibira wapi ntabwo nzasibira uzakoresha iki kugira ngo ntusibire nzanywa kakaji kasa na juwise si wumva narindi banga banyarwanda n'amwanyarwanda kazi abaturutse mu mahanga n'abaturutse mu yindi migabane narindi banga mujye umwana mugejeje mu rwanda ibice bya magana mu cyongereza tugavuga 200 warangiza nta kindi biba byoroshye magana abiri 200 yonyine umwana wa kazi ari umwanya wa kabiri mu ishuri nibwo abandi rero nitunga akajika zanjye tuzaza turi ba minisitiri abaki bakomeye cyane ariko reka nkubwira ati umuntu wese ashyiramo imbaraga byose biraza kandi bigashoboka kandi bikabaho twese cyambaye ni uko tugomba gusaba imana baburutse manze ndangiza cyangwa ngo uteze rubanda tugahita tugasenga imana ntumva ryabanga n'ubundi rero nkavuga ati umwana ngiye guhita ni nkoko ajya ikasa na juyisi ntarindi banga rero ibiceri bya magana biva mu kajugure ukureho ibiceri bya magana nubwo ari waba ukora ikirere cya magana atanu kora magana ngo gusigarane turoza umwana wa nkoko ajya ikasa na juyisi azabambara azagarure ya yandi azanye ibya miliyoni kubera ese Fabri uwaguha amafaranga igihumbi ngo ujye guhaha nta kintu kimwe mfite mu rugo wayakoresha ute igihumbi mirongo y'ubugari ni abiri n'itanu ntaguramo mirongo ebyiri bigahita bihura na magana atanu ntahita nguramo soya ya desa bigahita bihura magana arindwi ntanaguramo igitunguru bigahita bihura magana inani andi magana asiga ngahita ngira nkuramo agakorobo k'amavuta urumva se ntabandiye neza ukarya iki ubwo ntarya umutsima nyine n'icyonga niko tubivuga kutongeyeho sana jisira ntabwo byavamo ntabwo byavamo kuko mu rugo turi benshi ujya uteka wowe yesu we ujya uteka bwenge ntabwo indya ne ujya guhaha ni nk'iki bagutumye kujya guhaha amavuta urayagura urayazana gusa no guteka cyangwa no kwisiga amavuta yo guteka amavuta yo guteka abasute uruwiri se amamesa se ni iki na mamesa
Ama mesa. Shangye narabuziri wacu yarabuze shangwa nzanye yashira mu isombe. Ariko nabonye wanyi habi ndugusha. Ndumva narazikumbuye. Ako sana. Wacu habi ndugu. Uzambwe tugurane ngo yindugu omifi. Oya womi nkoko. Yesu we. Surumba tabu yataye mora. Ubutuje mane nkoko iraryo habutuje bubishije ku ruhande we. Samu yaba yataye mu. Indugu se ni wagenda hariya hirya ku Nyabugogo ugakuye ukazivanamo. Mva nyine zo bintu bari muri kuvuga ntabwo bwenje bize. Bwenje indugu urasize. Ukuye nta. Nazuje nago ndi urya mafi. Ndaje. Mva nyine nazo ubu uri kurya iki? Ubundi fi kugira ngo ikuri banze kaca mu rudugu no. Tubwenje wari wakuka amenyo. Yes we. Abiri yaragiye. Yongeye kumera se. Yes we. Yes we. Nashira kurya ibigori. Kubera iki? Kubera amenyo. Jabone nande kurya inyama, nana giye hano. Ahuko nana giye gusura biwanyu. Sibyo? Mageze ndi kurya inyama. Numva yo nayo kinyaga numva giryinyo riri kuni. Gusa ngiye guhekenya numva naje. Ngiye kora mu buryo nsanga nari giye kare ubwo naryo nari hekenya ryagiye kare. Riri hehe ryavuyemo. Nasanze waya urashira mo penalty kagenda n'izina ry'Imana n'abantu. Nyereka hantu yaca. Nyereka hantu penalty yaca. Hano iyo hano iyo ko nashira mu nguna huko. Nashira muri pano. Muri 90 niho wata. Aramunaniye mu migina uri kumva ko kano. Ngo aramunaniye mu migina. Zifa buri kutabashije bwenge nk'umuntu umubonye warajya kumubona uri nyamashe. Ufite ikibazo bwenge. Watangiye ibingo ufite imyaka ingahe? Itatu. Yes we. Tushaho gikamba kamba waya twafatera. Watangiye ibingo idakomeza ufite imyaka itatu. Ikibazo cya kabiri mfite ni iki? Sugira papa na mama. Ugira mama iwawe na papa iwawe. Urabagira bose. Ikibazo cya gatatu kiravuga ati: ese ubundi kugira ngo ugere kuri ibi byose yatangiye ute? Abonaga mfite amagambo menshi. Babonaga ufite amagambo menshi. Ikindi kibazo kiravuga ati: kugira ngo utangire impano yo kujisha papa wawe ngo uri ingurube, kugira ngo ujijishe papa wawe ngo uri ingurube kandi uri umuntu, byatangiye ute? Barabimbwiraga ngo uvuga kuri ngo papa wawe ari ingurube. Kigaragaza icyo rero? Kino kibazo cyawe kiravuga ati: ikigaragaza cyo ni uko umubyeyi wawe uri ugufasha nka murumuna wawe afite nawe indi mpano, kandi umwana w'imyaka itandatu kugira ngo avuge biriya bintu kugira ngo abifate mu mutwe abisubiremo ni igihano gikomeye cyane. Wagenda ukabibwira umugabo w'imyaka 70 ukamubwira ati: ese wamvugira ano magambo bikamunanira? Reka mbatere sitori kuri site Nazareti. Padiri yaje gusoma misa ariko cy'umweru turahura nambaza ibintu yaransuhuza, noneho akirangiza kunsuhuza aramisa nyine misa biratangiye naragenda arasoma agezejemo hagati ivanjiri ngo ariko ayandi makuru mashya ngo nahuye n'icyamamare kuri nuza ari gusenga. Yes we. Ahita avuga ngo gasoje ngari hehe nyine icyo gihe mpita nshyira akaboko hejuru ndagenda aratanga ereka kuba icyamamare ntabwo bisaba ko ufite imyaka 70 nk'iyanjye bisaba nyine ngo kuba ukiri muto ndamvuga tewana turatwika tukimanukira ese hantu wigabaza ko uri icyamamare ni hasi ahubwo bazi kuharu kubarusha ikigo cyose ujya upafominga se mpafominga byaranda byararamutse so naba njya kuririmba mfitiye imye ntabwo uzi ko mama yankaniye ngo iyo njyanye imyenda barayiba aba yayisigaranye mu rugo masire barasigarana bwenge ahantu wiga we biba bimeze gute bakavuga ati bwenge ko kuratwika koko mwereze mikorofone
turacyari nubundi kuganira na za mpano ni Gasoji Bwenge ndetse na Faboji mtoto wa Nyamasheke Fabri ubundi ari umuntu wambwiye ngo ufite impano yo kubwiriza kubwiriza nabyo nabishobora ngiye imbere y'Imana naho nabishobora Yesu nashimwe Yesu ahimbazwe abantu twese turi muri rusengero n'abantu bose babashyitse baje mano mureke dusenge Imana dupfukame dusenge tuzamura amaboko yacu dusenge Imana niza dufasha umuntu byose twifuza Yesu nashimwe Yesu ahimbazwe ari bibereye humura mvari kuye mu mavuta mureke yivugire sha bavuga atakagabo gahemba akagabo gahemba kandi kataraza kandi urubagaro rwaharuhiye subwa kabone mbivuze bwa mbere ngiye urumva Fabrice yabwiriza ugafashwa wese ufite wese bwenge ubu ntabwo washobora kubwiriza cyangwa kuririmba najya nashobora ambwira nk'iyo bagiye gusenga wumva bari kuvuga ngo iki abandi bakavuga ngo iki ngo haleluya ngaho tera haleluya twumve haleluya Haleluya! Amen! Gana ukora akantu kubwiriza nk'abantu ubutumwa bwiza. Njyose. Rero reka mbabwire. Oya we nyagasani we ndarushye we. N'amaguru yesa njya ukuntu rwa ikinye. Oh, aho iyo ndavunitse. Gaso jiji ugabanye. Imbara y'Imana ngo ya nagira mfasha. Yo papa. Oh, amavuta y'Imana. Enye ujona kuna baba nukunda kutetida. Kajavu gango, kwa Yesu Kristu, go oba nyina wakata, oh una para karapuana, oh bugana patulo, oh papa. Imani yuku mgana, kwa mafuta imani. Mafuta imani, rija bura na ya hii mafuta. Yene mumuka wa imani. Nubuko kubuga mafuta mezati. Aya, mafuta imani, sasa mge watetesha, sasa ibirigyo. Nyine umva mubwire nahari anajye mu rusengero mbona nibyo bakora nabonye baragenda bakazana agasahane nyine kagafukuyemo iki ikintu bidadivaye urakije ndakije tujya kugikora inkuru rero ikintu bidadivaye twasoje oya ikintu bidadivaye wansobanura ati se divaye yaturutse cyangwa yaturutse kugira ngo ahite ati ni divaye cyangwa se divaye ikoze mu buhe bwoko Divayi ikozwe mu buhe bwoko ni inzoga reka ntabwo nari narangiza kugusa nyine Yesu urabizi ni igisobanuro cy'umugati umwe batanga mu rusengero ukaristiya we ukaristiya nese usinye kubwiye bayita ukaristiya cyangwa bakavuga ndi kujya nyine usobanuye ati uri aha mugati waturutse kugira ngo bavuge ati cyangwa iyo waturutse cyangwa umugati igisobanuro cy'uri aha mugati mu kinyarwanda cyangwa waturutse njye reka mbikubwire nawe kuko ukiri muto udimvire baje kuzavuga ko Yesu igihe yapfaga bakamukuraho amaraso yaje ariki ari iriya divayi inyama bakuye kuri Yesu niyo ki niwo mugati yanarubise ubwo bivuze yuko ngo tuba turi kunywa amaraso ya Yesu none se wowe ujye unywa divayi cyangwa ikigaragaza cy'uko atari n'ikintu cyo gukinisha kwe kinywa inywerwa na padiri gusa n'inywebwe n'abantu baje gusenga ahubwo ya nyama ya Yesu Kristo yabinegereje akanga guhereza abakristo reka nkubwire impamvu sasa rero egera imbere humura mikoro egera imbere reka nkubwire rero ibyo mvuze sibyo padiri aba yabinegereje akanga guhereza ku bakristo amategeko yabo avuga ati cyangwa yaturutse ayo mu mwijima ajya wima umukristo kuri divayi ayo kwa bavuga ati reka nkubwire wowe niyo mpamvu uri abantu mutabona ijoro hafi ese ni gute padiri yima abantu reka mpamvu wowe ijoro ryawe rizaribona rikugoye kankubwire sasa muranda rifite mu mufuka wanjye ndarigendana ni byiza cyane mbo niyo uri gutukana uba urifite mu mufuka mbo wenda rero nyine divayi ryarisha yesu we kurwana hose gusa mbo ubundi rero iradivayi iranyama nura mugati turya namba vavuga ati reka twese turya ku nyama ya yesu kristo yesu kuki kuri noheli batajya bazitubagire twese ngo baduhe impamvu bazi abantu babatijwe nuko babarikishije bugufi bakavuga ati
twiyemeje kubana n'Imana cyaba ari byabyanze uzara ko ari umuntu cyirya atara bwetse gatombaze bwenge kubatizwa n'ukugira ute no kujya mu maze bakakudumbura reka umbwire ari amazi rero ushaka kubatiza bimaze iki kubatizwa ari amazi ushaka kubatiza kamanze musobanuye ikibazo cyari amazi ari amazi icyo nagufasha wabonye ko nawe ujya kumugira nkamukoresha muri nuza amazi agira ati babanze bagukubureho imyanda yari kuriho uri kubashaya umva nyine abantu cyo cyakaryamye muri nyabugogo mundi bwishi imyanda baba bagushyiraho umva nyine aburakije nokora ko imana ndavugisha ukuri ari amazi ariyo agukoraho ibyara iyo gukora buri munsi azajya akora igihagaza ajya mu maso bya bigatema uva ahuko kugira ngo y'amazi akore bya nuko umva nuko ubagiye imbere ubagiye imbere apadura akavuga ati ngiye woniyemeje bakujyana muri y'amazi akavuga ati ngiye ngiye kwiko ari amazi abagufasha kwikuburaho imyanda yari kuriho abaracha baruje manje nangize winyinca mu peti yangu racyari mutoya mbona n'undi iraje y'amazi aramazi yarangiza none ukagenda imbere ya padiri wiyemeje ati ngiye gusaba imana imbabazi y'ibyabyanye mfite warangiza ariko ugiye uri mwa muntu nyine nta mutekano ufite uyu kujya gusaba imbabazi uri nk'abandi ati n'undi bamara ko masezerano yawe nkora icyaha yamaze nta kintu akora ariko nugenda imbere y'imana ukavuga ati nyagasani mbabarira ibyabyanye byose nakoze mbika ku mutima wanjye nyagasani ati mbabarira kuko ibyaha nakoze si byiza ntabwo byagushimishije mbabarira imana ikakubarira bakakujyana muri yamana ariko se nugenda uri kuvuga tubisubiramo inshuro zingahe mbabarira imbabazi zirata bagomba kuzisaba bwenge bagupfukiranye mbega abahungu bavuga ngambwira ubwoko bw'icyaha uzi ni ikihe kibujijwe gukora icyaha mbwira ibyaha nka bibiri cyangwa bitatu gutukana gutukana no kugwana kugwana ujya usaba ujya ukora icyaha se ni iki kintu wakoze byibuza uravuga ati nakoze icyaha mana mbabarira natutse bakuru wanjye natutse ngo iki natutse ngo muri igicucu gusaba imbabazi se ariko haragukubise abana bakunda gukina bajya bagukubita bakunze wakoze iki n'abatutse cyangwa ariko wari uri kuvuga ngo abantu ngo bari muri Snapchat ngo bari beza kubera iki se kubera Snapchat igira abanzo ubu nanjye yigiyemo na leta kakantu kavuga ngo iki ka Snapchat ubu ntabwo byagukunda kuko usanga nacyo gikoko cyane ngo Snapchat ngo Snapchat ngo mushobora kubona abahungu ngo bakajya muri Snapchat ngo abakobwa ngo si byiza kujya muri Snapchat ngo muba mwiyemeye kubera muri beza kandi umuntu ababonye mwabonaga muri ibikarakara kakantu ka poromosiyo y'ivoka harya akavuga ngo iki poromosiyo hano hari voka zirimo tombora watombora firigo ijya mu gikuru n'imodoka izo voka tugomba kuzigura tuyandayirya ariko mbwira abi wawe bateka umwumbati n'igishyimbo nze kurisha nkenge izo voka ziba hehe Fabrice kashaka gutombora televiziyo ni muri komedi kazajya muri komedi mindi ni muri komedi njya hari akantu bavuze ati gasike ngo nawe yajya muri Snapchat akaba inzobe tuba ntabwo byakubera kugira ngo use inzobe kuko aya ntabwo nagutazarubana turi inshuti namwe murabibona nyine gasoke ati murabona ino mikoro ukuntu isa isa neza murabibona mwese ati gasugi nawe si urukara si n'inzobe afite isura yombi ariko nyamara ufite ntabwo avuga ngo sinakize ngo sinimba ari Snapchat rero njye simbizi niba se ngo ni nk'aho arajya Snapchat ni iki barayirya barayinywa ngo ni ibintu ngo abantu bireba hari akantu we bitaga yagwara akantu twakoranye yageze iminwe ngawe nanjye najya nabona icyo bita Snapchat yayigize nk'igitega se ntakibazo ivugira nanjye kuguteza rubanda ubwo nijya kubivuga uri
wa mukobwa ngukora mu banyamakuru mutoya